Hello everyone, hello family, mumeze mute? Aka kanya ngiye kubereka uburyo ya business dushobora kuba twayifungura. Ikintu usabwa ni kimwe. Nababwiye ngo ngiye kubaha naberetse iriya video isanzwe, ndababwira ngo mubanze mu downloading application bita Trust Wallet. Rengi bayita Trust Wallet. Ikintu ugomba kuba ukora, ugomba kuba wamaze gufungura iyi application, kuko ntabwo nshaka ko ibintu biza gutinda. So iyi ni business ukora bakajya baguha 4% kw'amafaranga washyizemo. Ahangaha bagira ikintu bita level ebyiri, mu gutumira bagira level ebyiri. So noneho hano ikintu kibaho hano, range ya investment ni izi zikurikira. Hari range ya VIP 0. VIP 0 ihera kuri ku madolari 0 kugeza ku madolari 9. Iyi ni VIP 0. Iyi ntago yunguka cyane, byunguka biturutse mu gutumira, no hantu ushobora kuba wabona amafaranga. So noneho twebwe ikintu dukora, turajya mu cyo bita VIP ya kabiri, kuko niho hantu habasha kuba haboneka amafaranga. So iyo ugiye muri VIP ya kabiri, range biri hagati y'amadolari 10 kugeza ku madolari 449. So aho ngo baguha amafaranga angana na 4% uko amafaranga washyizemo. Iyo ugejeje hejuru y'amadolari 500 niho utangira guhabwa amafaranga angana na 5.5% y'amafaranga uba winvestinze. So twebwe urumva turaza kwisanga muri range ya 4%. So ikintu tukora ni iki, turabanza twinjire kuri Trust Wallet. No then ubwo ndizira ko ndizira ko mwamaze kuyifungura, mwanakoze verify. So tukimara kugiranga ikintu dukora ni ibintu biri simple. Urahita ukanda hano, urahita uza hariya hejuru. Ikintu ugiye gukora ni iki, tuba tugiye gushaka icyo bita ifaranga tugiye kuzajya dukoresha. So iyo tumaze kujya hariya tuhita tuwakanda. Then iyo tumaze kuwakanda tuhita dusacinga icyo bita ama USDT. Dusacinga icyo bita ama USDT. Then twebwe ikintu dushaka, turashaka USDT ariko rifite icyo bita BNB. Iryo dushaka ni iringiri, ubwo ni naryo ribuze kuhita ufungura. Nicyo kintu nashakaga kukwereka nyine. Niyo mafaranga tugiye kuzajya tumayininga, ubwo ni iringiri, iryo bita BNB chain, rifite chain ya BNB. Niryo faranga tugiye kuzajya dukoresha mu iyi business. So ubwo ni iringiri, kugira ngo ndikwereke neza. Dore ni iryo baby. Noneho aka kantu ikintu tugiye gukora, tugiye kugafungura, tugafungure kamera uko. Then tukimara kugafungura turahita dusubira inyuma. So twebwe turahita dusubira, tuhite tugaruka hano. Rero ugiye kumbaza ngo ibintu byifashe gute. Twamaze gufungura BNB yacu, ubwo ko ariyo tugiye kuzajya dukoresha. Dore ngiyi yayisizamo, ikanze mbanze nyikwereke. Dore ni iyi ngiyi, urabona ko yayisizamo. So ikintu dukora noneho, link nza kuba naguhaye niki iri buze kuza kugufasha. Link nza kuba naguhaye, ikintu ubikora uhita uyijyana muri Chrome. Urahita uyijyana muri Chrome. So noneho ngewe icyo nshaka, kuko urayijyana muri Chrome uhita uyikandaho, uhita unyinjiriraho. So noneho ngewe, kuko umuntu ngewe wayimaye ni umuntu twahuriye kuri WhatsApp, then ni manager wabo nyine, niwe manager mukuru, niwe wayimaye kuri WhatsApp. So rero ikintu ngiye gukora, ngiye kugenda nyikandeho, then ni manager wayimaye. So ubwo ikintu ngiye gukora, ngiye kuza nyikandeho, ngera kuri base yayo nyine, aho tuzajya tumayiningira. Kara ni akantu k'ingenzi wari ukwiye kugomba kuba uzi, niko kagomba kugufasha kuba watangira gukora mining. So ikanze ndahita nyikandaho, ihita injyana kuri Chrome. Business undi yitwa DDD1177.net.
niko business yitwa. So ukimara kugera aha ngaha urahita usanga hameze uko, urahita usanga hameze uko. Ikintu ukora hariya iyo usanze hameze kuriya, ubona njyewe ni narayikanzeho, sibyo? Njye ni narayikanzeho. We ikintu uhita ukora uhita wapudetinga hariya. Njyewe ni narayikanzeho. So reka nze nkwereke, reka nze ndebe ukuntu okay. Sorry, no hariya kubera ko njyewe urabona ko njye harafunze kandi ntago hano agira sign up ikintu cyangwa login. Ikintu ngiye gukora ndaje imite nkoresha amapik noneho mbibereke. Thank you. Noneho ikintu nza gukora nanone deposit tuzayikora ku munsi w'ejo. Deposit niyo tuzakora ku munsi w'ejo tuyikorera hamwe na business yacu yitwa Fortune Retail mwari mutegereje n'ubundi muri benshi. So noneho reka nze mbereke ku mafoto. Okay, ukimara kwinjira uhita uzamuka hariya hejuru handitse connect wallet. Connect wallet. Noneho iyo umaze kugera hariya uhita uhakanda. Then kara naga step ngiye kubereka mu du step dutatu birahita bigufasha kuhita usoza gukora ino board. Urakanda hara kuri connect wallet, numara kuhakanda reka nze aga step ukandika ite kaze. Numara kuhakanda urahita ukanda hano hasi. Hano hasi urahita ubona akajambo hasi kanditse ngo Trust Wallet BNB. Bitewe nuko muri ya step tukiri kuri Trust Wallet twabanje kwa BNB, ugomba kubanza ukayapdatinga ukahita hano buje kubihuza, then ukahita ukanda kuri Trust Wallet BNB. Step ya gatatu urana ko BNB Smart Chain iba yajemo, urayikanda wamara kwikandamo kuri Trust Wallet bakahita bakuzanira akantu hano ka connect. Hano ngaha uhita ukanda connect ukahita yihuza na Trust Wallet. Ako kanya ihita yiconnectinga. Ikintu kiba kigiye gukurikiraho ni ikintu kijyanye na deposit. Wowe kora subscribe, ukore share, ejo ndaza nkwereka uburyo dukora deposit. Wowe ikintu nakubwira ngo iyi video yereke n'abandi ejo nibazacikwe turi gukora deposit. Kandi mutibagirwa neza nuko ejo naho niho tuzakora deposit ya Fortune Retail. So enjoying this business. Ninjye bita Nduwawe Alexis. Ubundi Agahezo TV kagiye guhindura ubuzima bwa benshi. Nizera ko mwese amafaranga mwamaze kuyateganya na amadolari 11 niyo minimum. Kuri Fortune Retail na amadolari 10. So thank you. See you again tomorrow. See you tomorrow. Ejo no tuzaba turi kumwe turi ku depositing amafaranga. Thank you.